Haroshe. Sheri nahashikitse nyene nahashitse. Ira kuzingira kigiye. Oh wow, Sheri. Sheri umeze. Amukubwiye nuko Kwatinye. siko kimanye kumbe. Noneho rero ni surprise ngiye gukorera mu rugo. Ngiye kugutwikira urumva? Uragenda noneho nkwereka ababyeyi. Kibe. Urizi ko ngukunda? Ndagukunda no kuri. Bikiri none. Mama barabikanya kabakazana. Noneho ndagufata wowe ngakujyana. Ikintu cy'ubwenge uzagisiga ababyeyi banjye noneho mama nihangane ko mbarogoye noneho mbafitiye surprise. Wow. N'umunsi ngiye kubazanira surprise. Wow. Mwe mutegereze gato ndaje. Umva ubaruke mungu wanjye. Mungu wacu ngafite surprise. ni ya myembe yaboze n'ibineke byaboze nta kindi kintu umuzi se Kalisa n'umuzi si umuhungu wanjye nibyariye Ubwo buri gihe nyine azajya azana ibintu byaboze n'ibikiriza basi muha amahirwe amwe hari igihe yazana ibintu amahirwe nayo n'ibitinde gasa ni gusa none cyakwereka njye amatsiko mfite amatsiko urayagira pe amatsiko mfite reka amaze igihe mubwira ngo azatuzanire umukazana ubu rero wasanga ari byo bintu agiye kudukarira wa mugore uyu munsi rero wabona ingagi wabyaye ingagi rwose ni igitera atazanye igitera arazana ibihungira cyangwa se nekosho ingurube nta kindi kintu umwana wawe siko barashaka kuzana nk'umunyetiyopiya Etiyopiya ni uw'i Burundi kereka niba ari uw'i Burundi twajina na Yesu mami nguyu wow mukazana yamuze sibyo navuga umuhungu wagezanye umukazana niseriye ubu mami noneho umureka ababyeyi banjye noneho njye tubanze njye nabyaye abandi baragendesheje umuhungu wanjye noneho mami njye ngiye kubasaba bafashe mu biganza mwese ego umuhungu wanjye uzajya kunsabira uyu mwarimu turamugusabira musore wacu turamugusabira umuryango wacu ni mwiza njye uri muranyicisha amatsiko rwose reka murebe murabona atari mwiza nyine ko muzima ntuturebe reba oh my god sina rya saba zimubashye pressure zizabona ndamukunda ntabwo umutima uri gutera neza mu buryo asekereka mu uyu niwe mukazana wambwiraga none ndamukunda hari canga kiri igitera niba atari inguge mu izina rya Yesu toka shitani kwatira na Yesu reka reka isumukazana izina rya Yesu we ntabwo naragendesheje bananjye yewe izi Kalisa uraza ndumbiza n'inguru aha igira hirya ma gira hirya gira hirya ingurube gitera kabisa yewe ko mwana uyu mukobwa usa n'ingagi yo mu birunga ubu noneho mukazanzanira mbwira dore nguyu yamuzanye kabisa uramuzanye Kalisa wamukunda gasarya nyine gusa n'ingagi
Kari. Nurabona nawe nayo ariko ntabwo ari. Karisa. Uratsebeje. Uri mwiza kuzima. Uratsebeje kabisa. Sheri wihanga. Sohoka. Nyemerera sohoka. Ntabwo washwanisha n'ababyeyi banjye kugira ngo dushwane wowe twatandukanye. Ya nyine sa nk'ingagi. Nyine wowe ntabwo usa nk'ingagi ahubwo uri mwiza kuzirusha. Madame narakubwiye ibi byo azatuzanira. Oya dusohoke si tugende. Sheri tugende. Sheri Kiza ngaho. Shiri nyine umwijene twite. Ntabwo napfa ngaha. uratwite. Ntabwo napfa ngaha. N'umwingagi zaguteye mujyana mu ngagi mu gutenge. Reka mujyane mu sohoka sheri. Igo Karisa mu Karisa. Igo jana mu Karisa we. agiye yabana n'umuhungu wacu mwiza. Karisa. Iyi gabota. Umva mwana. Ubu ngomba kuzarongora Miss. Noneho muranje. Iya sindo mu Bateri. Sterine. ibigega. Urumva cyangwa wanjye. Nyanga ikikoko wabonaga byapfa. Ubu ngaruriye ikuzo. Karisa. Ikozo ryanjye urarigaruye sha. Urarigaruye ikuzo. Dufate ibyemezo n'ibyacu bakaba.